Adufanye. Ariko man, sha kuba muri ghetto ni byiza. Mbega umuceri, mbega umuceri, uyu muceri uyu munsi akora amusere. Sima, ubundi reka ngo nkubaze, uheruka guhaha ryari? Uheruka guhaha ryari? Gushyizemo si sawa. Nasi ko turimo tuvuga iby'umuceri. Oya, umuceri ukunde se wawuhashye? None man, ni ikintu nkubaza, wowe ujya uhaha man? Wowe urahaha? Yewe se. Twese nta n'ubwo wanahashye man. Nese biriya byo ninde wabihashye? Biriya byo ninde wabihashye? None se ni wowe? Ibyo twe tubanza. Ntabwo twipfa ubusa man, twipfa ubusa. Ahubwo reka mbabwire, ubundi tudapfuye twari twavuganye ko kuwa mbere ninde uhaha ubundi? Kuwa mbere. Wa mbere ni njyewe wo guhaha. Kuwa kabiri? Ni no kuramba. Gushayiri si wowe wahaha kuwa kabiri? Kuwa kabiri. Yes. Banza ari kuwa gatatu cyangwa kuwa kane. Waraye uhashye? Ni kuwa kabiri wowe uhaha mwana. Ahubwo nimba warabyibagiwe umbwire. Nawe twabyanditse hariya mu makayi, kuwa kabiri niwe uhaha. Waraye uhashye? Man, yarayaguze kiki mana yari. Bwayibatse twaburaye, yagiye kunywa inzoga. Man, reka mbabwire, urumva man, urabizi ari amafaranga nari guhahisha nayahaye prof, nahaye prof kubera urabizi. Prof ngakoresha iki? Nese kubiza hari minerval nishyuye, nta minerval nishyuye. Wa mwana mwiza arimo usigaye wishyura. Ariko Noneho- sha reka njye mubaze. Baza. Wanyana y'imbwa, tumaze iminsi tuburara, wari ufite amafaranga, ari amafaranga undi wayishyura wayakuye? Man, nese urajya mu byo mbigenza gute? Mba natsinye nyine kugira ngo namwe mutayabona. Aje usigaye ugira inda nyamara. Nakugira inda man? None se kwibeta ukajya kwishyura prof hari ibintu birenze man. Noneho nuko utazi umunsi babasohoye muri examen, none niga nzaza niryamire muri ghetto. Niba ashaka bazansohore do cyangwa cyambaye nimero aho kandi mwere. Cyangwa nimero si ibintu by'ibyaha mwazabyihoreye man. Nawe ngewe do iki gitunze ukuguza habe. Nsubira. Reka banze nyamagaye cya cyane. Umuginga agiye guhamagara abakobwa. Se niko cyabaye. Mwakituze nk'ihamagaye. Harimo tuganira ibyo guhaha, wumvise ugiye kugerwa. Ceceka, muhamagare sha.